perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika uri mu cyuri gihe bwana Donald Trump akigera ku butegetsi mu 2017 mu kwezi kwa gatandatu yatangaje yuko mu byo yimirije imbere harimo n'ingingo yo kutemeza amasezerano y'ihinduka ry'ikirere yasinywe mu Bufaransa I Le Bourget mu bihugu biri mu ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe guhangana n'ihindagurika ry'ibihe United Nations Framework Convention on Climate Change. Aya masezerano yariyemejwe n'ibihugu 196 ni mu gihe 189 muri ibyo ngibyo byari byemeye kuba umunyamuryango w'aya masezerano uhoraho. Bishatse kuvuga yuko hari ibindi bihugu 7 byanze kuba ibinyamuryango ibyo ngibyo birimo Iran, Turkiya, buri kimwe muri ibi bihugu gifite hejuru ya 1% mu byuka bihumanya bikoherezwa mu kirere. Nyuma yo gutegereza imyaka 3 nk'uko bigenwa n'amategeko y'aya masezerano y'umuryango w'abibumbye ku itariki 4/11/2020, nyuma y'umunsi umwe gusa amatora ya perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika abaye, Amerika yabaye igihugu cya mbere ku isi kikuye muri aya masezerano ya Paris yo kurwanya imihindagurikire y'ikirere. Gusa Amerika nanone ishobora gusubira muri aya masezerano mu gihe kiri imbere. Perezida wayo watowe ariko utarajya mu nshingano, Joe Biden, aherutse kubigarukaho. Nubwo hari hashize igihe gito cyane iki gihugu kimaze kwikura muri aya masezerano nk'uko byari byarateganyijwe, hari Abanyamerika benshi bumva yuko bahemukiwe n'igihugu cyabo kuba cyarikuye muri aya masezerano akomeye cyane yiswe aya Paris, kuko bemeza yuko imihindagurikire y'ikirere ari ikibazo gikomeye cyane kandi gikomereye isi. Rero ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakaba ifatanya n'ibindi bihugu byo ku isi kurwana uru rugamba rwo kugabanya ibyuka byoherezwa mu kirere. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwazo zonyine ubu ngubu yihariye 15% by'ibyuka bihumanya ikirere muri rusange ugereranyije n'ibindi bihugu biri ku isi, kandi ni igihugu gihora mu myanya 2 ya mbere mu bukungu ku isi. Bishatse kuvuga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika iramutse ivuye muri aya masezerano yasa naho ahungabanye bikomeye cyane, ndetse agaciro kayo kagomba guhita kagabanuka mu buryo bwumvikana. Ubushinwa busanzwe ku mwanya wa mbere mu kugira ibyuka bihumanya ikirere, ibyo bifite 28% bya COD ugereranyije n'ibindi bihugu byose bisigaye ku isi. Ibi ngibi bingana na miliyaridi 10.6 bya za toni za COD nk'uko byagaragajwe muri raporo y'2018. 58% by'iyi myuka ihumanya ikirere ituruka mu Bushinwa ituruka mu makara. Ngira ngo murabizi yuko aya makara akungahaye cyane kuri iyi COD cyangwa se dioxide de carbone. Ibi ngibi rero byiyongeraho no kuba Ubushinwa ari igihugu kiri mu bya mbere mu gutumiza ibikomoka kuri peteroli byinshi mu mahanga bikifashishwa mu nganda no mu binyabiziga ubungubu bimaze kuba byinshi cyane mu Bushinwa. Byiyongera kandi buri mwaka ibi ngibi bigatanga umusanzu wabyo mu guhumanya ikirere. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo ziraho hafi mu kohereza ibyuka byinshi bihumanya ikirere, aho amamiliyaridi y'amatoni y'ibyuka bihumanya ikirere Amerika ifitemo toni 4.41. Ibi byuka rero biva mu nganda zigiye zitandukanye, ibinyabiziga byinshi cyane, hamwe n'indi myuka ikomoka ku ngufu z'amashanyarazi. Mu myaka 3 ishize intumwa z'Abanyamerika zagiye zitabira ibiganiro by'umuryango w'abibumbye ku mihindagurikire y'ikirere. Mu gihe ubutegetsi bw'Abanyamerika bwahubwo bwagiye bukoresha ku kanya mu kwamamaza ikoreshwa ry'ingufu karemano cyangwa se z'umwimerere. Amasezerano ya Paris ku mihindagurikire y'ikirere yemeranyijwe mu kwezi kwa 12/2015 agena uburyo bwo gushyira mu bikorwa ingamba zitandukanye kugira ngo ibipimo mpuzamahanga by'ubushyuhe ku isi bibashe kugabanuka. Aya masezerano afite intego yo guhamisha ibipimo by'ubwiyongere bw'ubushyuhe bwo ku isi muri iki kinyejana bukaba munsi ya degre Celsius 2 hejuru y'ibipimo byariho mbere y'inganda, ndetse no gushyigikira ibikorwa bituma kwiyongera k'ubushyuhe mu isi bizageraho nibura ntibirenge degre Celsius 1.5. Hakubiyemo guteza imbere ikoreshwa ry'ibyuma bikoresha ingufu nkeya kandi zitangiza ibidukikije, byombi bikuzuzanya. Amasezerano ya Paris ku mihindagurikire y'ikirere ateganya uburyo amahanga azafatanyiriza hamwe mu guhangana n'ingaruka ziterwa n'imihindagurikire y'ikirere, ndetse akanagaragaza intambwe buri gihugu cyose gisabwa mu gutera muri urugamba rukomeye rwo kugabanya izamuka ry'ubushyuhe ku isi.
Aya masezerano kandi yanateganyaga inkunga ya miliyaridi ijana z'amadolari ya Amerika yo gutera inkunga imishinga igamije kurengera ikirere, guteza imbere ikoranabuhanga ritangiza ikirere no gushyigikira urugendo rugana ku bukungu butangiza ibidukikije n'ikirere muri rusange. Mu masezerano ya Paris, buri gihugu cyose kigomba kugenda gutegura no gutanga raporo buri gihe ku ruhare gitanga mu kugira ngo ubushyuhe bw'isi bugabanuke cyangwa se isi ihore ihehereye, ibyo bise global warming. Nta buryo buhari bwo guhatira igihugu runaka gushyiraho intego zihariye zo kurwanya ibyuka bihumanya ikirere cyangwa se igihe runaka cyo kuba igihugu cyarangije kubikora, ariko buri ntego igihugu cyihaye ibigomba kurenga ku ntego iba yari yagezweho mbere. Niba ibyuka byayo byagabanyijwe mu mwaka wari washize cyangwa mu kinyejana cyari cyashize, noneho muri iki kinyejana biba bigomba kugabanuka byisumbuyeho. Izi ngamba zirimo politike z'ingufu n'ibijyanye n'ikirere bigize intego bise 2020. Ni ukuvuga kugabanya ibyuka bya gaze carbonique COD ku gipimo cya 20, kuzamura ikigero cy'ikoreshwa ry'ingufu z'amashanyarazi zivuguruye kandi zitangiza, nabyo bikaba kuri 20%, ndetse no kumanura ikigero cy'amashanyarazi akoresha nabyo bikagera kuri 20%, ubwo ni 23. Kugabanya ibyuka bihumanya ikirere. Kugabanya ibyuka bihumanya ikirere ni kimwe mu byari kugira ingaruka zikomeye cyane ku bihugu byinshi, cyane cyane bikiri mu nzira y'amajyambere n'ibihugu bikennye. Niyo mpamvu ibihugu byo mu muryango w'umwe bw'Uburayi ndetse n'ibihugu byateye imbere byiyemeje yuko bigomba gutera inkunga ihoraho ibihugu binyamuryango bikiri mu nzira y'amajyambere n'ibikennye. Aya masezerano ni imwe mu ngamba zikomeye cyane zo kubungabunga ikirere isi igeze gukora by'umwihariko, ndetse no kurinda ubusugire bw'agakingirizo ka ozone katurinda kugerwaho n'imirasire y'izuba. Iki rero kikaba na kimwe mu bintu bihangayikishije cyane isi, kuko hatagize igikorwa mu kukarinda kwangirika byagira ingaruka nyinshi cyane ku mibereho ya muntu n'icyitwa ikinyabuzima cyose muri rusange. Mu myaka itari ya kera cyane, ubushyuhe bwarazamutse bikabije, ndetse ubutayu mu bice bitandukanye by'isi butangira kwiyongera, bikaba kaga gakomeye cyane ku binyabuzima biri ku isi n'ikiremwa muntu by'umwihariko. Aha ngaha bavuga yuko aka kayungirizo ari umwuka uboneka mu kirere ku birometero hagati ya 15 na 35 uvuye ku butaka, ukaba utandukanye cyane n'umwuka abantu bahumeka wa oxygene biba mu gice cya kabiri cy'ikirere cy'isi cyitwa stratosphere. Hagati kandi ya stratosphere uheraho uvuye ku isi ndetse na mesosphere ugeraho urenze ikirere cya stratosphere, imirasire y'izuba iba ifite imbaraga z'ubukana bukomeye cyane. Iyo iyi mirasire y'izuba imanutse ivuye mu isanzure, uyu mwuka wa ozone benshi bita agakingirizo uhita utangira kwiyungurura neza, hanyuma ugasiga imirasire idakaze cyane ishobora koherezwa ku isi ntigire icyo yangiza, ari nayo rero itugeraho mu gihe dufite izuba. Hakaba n'imirasire yitwa ultraviolet ifite ubukana bwangiza igera kuri ka kayungirizo cyangwa se kuri wa mwuka uhagarika imirasire y'izuba twise ozone, igahita isubira mu kirere ku kanya kubera yuko kaba katayemereye yuko ihita ngo igere ku isi. Gusa iyo aka kayungirizo k'imirasire y'izuba kangiritse, iya mirasire ifite ubukana ibasha kunyuramo byoroshye, hanyuma bikagira ingaruka ku bantu n'ibindi binyabuzima biri ku isi bibasha kwakira imirasire y'izuba. Kwangirika ko kayunguruzo cyangwa se kw'agakingirizo biterwa ka ozone kariya k'imirasire y'izuba bituruka ku kuba kagezweho n'ibindi binyabutabire bituruka mu byo dukora mu nganda zacu na gaze dukoresha mu byuma bikonjesha nka za frigo n'ibindi bitanga ubuhehere mu nzu, kimwe n'ibindi bitanga umwuka mu modoka iyo bitagenzuwe neza. Mu gihe aka kayungirizo k'izuba kaba karinzwe iyi myuka ihumanya, gashobora gusubirana ubuzima bwako. Imwe mu ngaruka zo kuba aka gakingirizo k'imirasire y'izuba kaba kangiritse ni uko iyo mirasire y'izuba ikakaye cyane ya ultraviolet iramutse ikubise amababi y'ibimera, aya mababi ahita ahinduka umukara. Ibyo bituma igikorwa cyitwa photosynthese gituma amababi y'ibiti yaba icyatsi kibisi akabasha gukusanya ibitunga ikimera bidakorwa, kimwe na none no gutanga umwuka umuntu akeneye kugira ngo abeho. Ni imirasire mibi ishobora kwangiza mu buryo bwa vuba ikiremwe muntu n'ikindi kinyabuzima cyose imirasire yakoraho.
Banyarwanda batura Rwanda. Hehe ni kibazo cyo kugurisha, kugura cyangwa gukodesha? Ubu igisubizo ni Auto House Limited. Muri Auto House Limited turanga amazu yo kugurisha no gukodesha, tubafite ibibanza byiza ahantu heza ushobora kubaka inzu yawe kandi tugufasha no kubona autorisation de bâtir. Utibagiwe nuko kandi tuguha plan y'inzu yawe. Muri Auto House Limited kandi turanga imodoka nziza cyane zo kugura cyangwa gukodesha, kuri wowe ushobora guhura n'ibyago imodoka ikagupfiraho. Duhamagare tukohereze breakdown tuguhe n'imodoka uzajya wifashisha kugeza yawe ikize. Ahasigaye rero wowe ugurisha tugane tugukorere service yihuse, wowe ugura kandi cyangwa ushaka gukodesha nawe tugane ubundi tugufashe byihuse. Ku bindi bisobanuro ushobora kudusanga kuri Y3 akadomo Auto House akadomo Rawa, cyangwa se ukaduhamagara kuri telefone nimero 0788 89 84 74. Ushatse kandi wadusura aho dukorera ku Gisozi haruguru y'Agakiriro muri etaje iri hejuru ya Laika Supermarket. Ikaze muri Auto House Limited.